Nyiraminani Jacqueline umutware wawe yitwa ndewe eh ukomeje kumana no hanyuma afite umuga bwo kutabona kandi mwabanye ariko bimeze tubwire nk'ikintu cyatumye wumva umwiyumva mu mwemera urabigaragara uri umukobwa wari mwiza wagombaga kubona umuntu ufite ubona udafite ubumuga kubera iki byakujemo mpamvu byanjemo nje njya kumukunda imana yaramumbwiye ndi umwana muto afite imyaka 16 noneho nje nda gusengera ahantu imana irambwira ngo inkoreye ubukwe noneho baza kumbwira yuko imana impaye umugabo utabona ariko abona mu buryo bw'umwuka ubwo nkura gutyo mbizi ariko ntago nari nzi yuko azaza ari umuntu niburapfuye nk'ijisho rimwe ariko atari imunyi kuriya ubwo rero naje gukura abasore barantereta ariko igihe kiza kugera aba nuza gufata irembo mu rugo tugenda no kwipimisha ariko ntago byakunze uyu nguyu aza kuza kusanga ku rusengero arambwira ati ndashaka ko uzambera umufasha vuga yego cyangwa abantu ni umuririmbyi akaba ari umuntu wumva imana akaba ari umuntu ukunda n'abantu b'imana yes noneho duhamye ukuntu wamubonye ya ukuntu namubonye ntago ari ibintu bikomeye gusa muri icyo gihe kuko umuntu ari ijambo rivuga ngo imana isinziriza umugabo uticura ari ukuntu abagabo cyangwa abasore baba basinziriye baba batarakanguka muri icyo gihe iyo umuntu asinziriye aba akibaza ninde asate ameze ate urumva ni ibintu biba bikaze ariko njyewe ndabyibuka maze kurangiza segonderi umuhanuzi yarampanuriye arambwira ati imana izampa umugore mwiza kandi azajya ncyubahiriza amaso ndabyibuka yuko rero hashize iminsi mike ntangira kwibaza ukuntu nzabaze zina nkajya mvuga nti ubukweri nzabihera ikweri hanyuma rero nkajya mvuga nti nimvuga yuko ari mwiza kandi akaba azi ko ntabona azajya mbaza ati wabibonye hembe ndasebye ndavuga nti bukweri gutereta nzabigenzanira ariko rero nyuma nza kwibuka ukuntu nize ndavuga nti wakoresha iyi tekinike y'ukuntu nize mwibuke yuko mu mashuri hari ibintu bakora mu bizamini by'icyo choice ukuntu nyine umuntu ahitamo best answer igisubizo kiri vrai hanyuma rero nanjye nicyo niyo ntero nahimbyemo niyo ntero nahimbyemo naramubwiraga nti rero ngaho ndumva nifuza kuzambera umufasha wowe icyo usabwa ni kimwe gusa ni uguhitamo a yego mbe oya ni uguhitamo igisubizo kiri vure hanyuma rero nyine ugahitamo ikintu ushaka ndibuka nyine ko ubwa mbere yahisemo oya n'uwa kabiri ahitamo oya hanyuma rero abandi nari nteganyije kuzabibwira imana irabampisha hashize iminsi mike nza kubona abantu nza kujya ku rusengero hanyuma rero ijwi rirambwira ngo uzinduke kare umuntu uhasanga rwose uri gukubura umukobwa uhasanga uri gukubura niwe wawe hanyuma rero ndangije ndamubwira ndagenda nsanga koko nibyo ndamubaza witwa nde aranyibwira ati nitwa Jacqueline hanyuma arangije rero hashize ndamubwira nti rero nawe ndifuza ndumva mfite ikintu nakubwira kandi rwose wowe ndaguha amahirwe yo guhitamo mfite ikintu nakubwira ariko wowe ntugire ubwoba ndaguha amahirwe yo guhitamo ibisubizo byo ndabifite ariko ikibazo ni amahitamo wowe ndaguha amahirwe yo guhitamo namugani rero yesu namugani ndifuza kuzambera umufasha wowe urahitamo yego cyangwa oya abahisemo yego rero nuko namubonye yesu ubwo biba bita kuko nanjye nari nzi ibanga kandi hari hashize igihe kinini mbizi ndabanza ndamugora nkazanza mubanga imana nibishaka ariko igihe kiza kugera ndavuga ngo yego mba ndabyemeye ntabwo abantu bigize se bakubwira batari ko se wowe ibintu urimo ni ibiki ngo wumve bamukwangishije
baramunyangishije cyane n'umuryango uramwanga arambwa ati ndawushebeje kuba ashatse umuntu ubana n'umuga bwo kutabona kugera aho banaca barambwira ati we ntago uri mu bana bacu uradushebeje ariko nyine ntago nigeze nakabumvira nakomeje ndamukunda kuko umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona nawe aba ari umuntu hanyuma noneho tubwire nyuma yuko byagenze gutyo ubuse biracyakomeje na n'ubu ngubu baraguciye mu muryango ubwo cyaje kugera barangarukira basaba imbabazi babona ko bibeshye ubu nta kibazo tubanye neza n'umuryango noneho tubwire weho nawe mu buzima bwo kubana mubanye neza gute tubanye neza nta kibazo turumvikana tujye inama nk'abantu babanye neza yavuze ko Imana yamubwiye ko izamuha umugore uzajya umushyuhiriza amazi waba ubikora cyangwa izo nshingano warazirengagije ntago nazirengagije ndazikora ndamukunda nkuko ari umutware wanjye kandi ndanamwubaha nanjye akanyubaha turuzuzanya urebye mu buzima busanzwe iyo urebye icyo cyemezo wafashe mu buryo bw'imibereho birumvikana abafite ubumuga hari ubwo bakunze kuvuga bati ntabwo ari umuntu wakoresha ngo atange umusaruro mubayeho mute mu buryo bw'imibereho ese wowe urafite akazi urakora ese Imana ibatunze ite kuno tubayeho n'umuhanzi hari igihe bamutumira Imana ikagenda ica inzira ikabakoresha ubundi tukabaho muri ubwo buryo wumva iki cyemezo wafashe Imana izakiguhembera no mu buryo busanzwe mu buzima busanzwe izakimembera nijoro nzaribona ubona hari icyo Imana izakora ku bihangano bye Imana ikabazamura mu ntera mukazamuka no mu isi bikagaragara kuko dukorera Imana ariko igomba kuduhemba mu isi no mu ijuru ubona hari icyizere n'icyerekezo icyizere ndagifite bizakunda ubu ngubu ukora iki njye nta kazi ufite nkora warize se narize ngarukiye mu gatanu primaire ariko ugerageza kushakisha uburyo bwo gukora iyi ndagerageza nkashakisha ngaho gira nk'ikintu tubwira gishobora gufasha abandi bantu bashobora kuvuga bati uriya muntu ndamwanze kubera impamvu runaka ziratandukanye ni nyinshi ashobora kuba adafite ubumuga bwo kutabona ariko akaba hari ibindi bintu bashobora kuvuga bati twebwe ntabwo tubyemeye ibiki donc abantu bagifite iyo myumvire yo kumva ko hari abantu umuntu yaheza cyangwa se akanabanga kubwa impamvu kubwo ku Imana yabaremye umuntu wese kuba ariho Imana iba yaramuremye ko nta ruhare n'uru umuntu aba yarashyizeho kugira ngo umuntu abeho umuntu wese umuntu akwiye kumwiyumvamo kuko nimba umuntu yaracitse amaguru cyangwa akaba abana n'ubumuga bwo kutabona ntago bivuze ko atabona umugabo cyangwa ngo abone umugore kuko iyi Imana wavutse ifite n'ukuntu uzagutunga ubwo rero abantu bagifite iyo myumvire yo kuvuga ngo umuntu ngabana n'ubumuga bwo kutabona hari igihe ushaka n'umugabo akakubera mubi kandi abona cyo ugashaka n'umugore ubona akakubera mubi ubwo rero ibintu byose ni ukumvikana n'ubwuzuzanye murakoze hanyuma ngira ngo abakurikiye Umavu TV online murabona ko umutware we yaramwegereye rwose mu rukundo rwinshi nk'uko tubibonye bakundana mu bisanzwe hanyuma noneho twagira ngo utubwire ijambo riri kugufasha muri iyi minsi nirihe wasangiza abadukurikiye ijambo riri kugufasha ryo muri Bibiliya ijambo rivuga ngo kuko umwami Imana azantabara ngo nicyo gituma namwara urakoze cyane yego namwe murakoze amazina yanyu Nyiraminani Jacqueline umutware wawe yitwa nde we ukomeje kumana no hanyuma afite ubumuga bwo kutabona kandi mwabanye ariko bimeze tubwire nk'ikintu cyatumye wumva umwiyumva mu mwemera bigaragara uri umukobwa wari mwiza wagomba kubona umuntu ufite ubona udafite ubumuga kubera iki byakujemo mpamvu